Turabaramukije abakunzi ba Kwizera Yesu TV. Dushimiye Imana iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Tunashimira umushumba Kanyabigega Silas Docteur umubyeyi wacu watekereje ku butumwa bwiza bugomba kwamamara ku isi yose. Nge tujye kuganira rero nitwa singira nka Boniface umuvuga butumwa bwiza ni mu gihugu cy'u Rwanda. Shimiye Imana yongeye kumpa uyu mwanya wo kugira ngo nganire namwe ijambo ry'Imana. Hari abadukurikiye bari muri Afrika, hari abadukurikiye bari ku migabane y'isi itandukanye. Mwese tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana, kandi tuvuga ngo Imana ishimwe ko yongeye gutuma tubonana tugikijijwe tukiri bazima. Ntekereza ko rero ntago ari ubwa mbere tubanye mu biganiro binyura ahangaha kuri televiziyo Kwizera Yesu TV. Ndashimira Imana ko nongeye kubonana namwe. Mbere yuko tuganira rero ndagira umunyemerere dusenge turagize Imana ikiganiro tugiye gukora kugira ngo Imana ibane natwe iki kiganiro kibashe kugira aho kigera kandi kibashe kugira ibyo gihindura. Reka dusenge. Mana turagushimye izina ryawe ryubahwe, dushimye imbaraga zawe, dushimye gukomera kwawe, dushimye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Ngiye ugiye kurivuga rigira icyo rinkorera, rigira icyo rihindura, ndetse n'abagiye kuryumva nabo rigira aho ribakura naho ribageza. Ni ijambo rizagera aho tutagera, niyo mpamvu dusabye kugira ngo rishorerwe n'imbaraga z'umwuka wera ribashe guhindura imitima y'abantu kuko ku Imana ari kubane natwe. Data ibyo yagambiriye kandi ashaka aba ari byo akora mu izina rya Yesu, amen. Munyemerere dusome Zaburi 136, turasoma umurongo wa kane. Zaburi 136, turasoma ku murongo wa kane. Tuze gutaruka dusome 23 tugere kuri 26. Reka dusome Zaburi 136 umurongo wa kane, ravuga ngo nimushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Murongo wa 23 haravuga ngo yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Idukiza amaboko y'abanzi bacu kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Murongo wa 26, nimushime Imana yo mu ijuru kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Turangirize mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka igice cya 17, murongo wa 11 tugere ku murongo wa 19. Dusome Luka butumwa bwiza igice cya 17, murongo wa 11 tugere ku murongo wa 19. Bibiliya iravuze ngo nuko bari mu nzira bagiye Yerusalemu, anyura hagati y'i Samariya ni Galilaya, akigera mu kirorero asanganirwa n'ababembe 10 bahagarara kure barataka cyane bati mutware Yesu tubabarire. Ababonye arabababarira arababwira ati nimugende mwiyereke umutambyi. Bakigenda barakira. Umwe muri bo abonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga, yikubita imbere y'ibirenge bye, yikubita imbere y'ibirenge bye aramushima. Kandi uyu ari umusamariya. Yesu aramubaza ati ntimwakize muri 10? Ba bandi 9 bari he? Nta bantu bagarutse guhimbaza Imana keretse uyu munyamahanga. Kandi aramubwira ati byuka wigendere, kwizera kwawe kuragukijije, amen. Tugiye kuganira ku ijambo ryitwa gushima. Tugiye kuvuga hejuru y'amashimwe, tugiye kuvuga hejuru yo gushima Imana. Iyo tuvuze gushima, wowe udukurikiye, wowe utureba, wumva iki? Hashima nde? Hashimwa nde? Kubera iki? Ni iki kidutera gushima? Ushimwa ninde? Ushima ninde? Impamvu zidutera gushima ni izihe? Dawidi aravuze muri Zaburi 136, aravuga ngo mushime ikora ibitangaza yonyine. Haleluya. Ngo kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Mushime itanga urubyaro yonyine. Nta dogiteri wabikora, nta mupfumu wabikora. Hashimwe Imana ikora ibitangaza yonyine. Mushime itanga abagabo yonyine.
mushime itanga akazi yonyine, mushime itanga promosiyo yonyine, mushime itanga amahoro yonyine, mushime ikiza indwara yonyine, mushime ihumura impumyi yonyine, mushime izura abapfuye yonyine, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Arangiza avuga mu mirongo ihera, aravuga ngo yaratwibutse, haleluya, ngo yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi, ngo kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Ndagira ngo mbatangarize ko hari impamvu zo gushima Imana. Muri ibyo 334 yaravuze ngo wa mutima wanjye we shima Uwiteka. Aravuga ngo mwabindimo byose mwe ngo mushime izina rye ryera, ngo ntimwibagirwe ibyo Imana yakoze. Yageze hepfo aravuga ngo nidukiza nitubabarira. Imana impamvu zituma tuyishima, hari ibintu yadukijije, ariko igikomeye tugomba kwishimira nuko yaduhaye umwana wayo. Mwanditse yaravuze ngo ubwo yamuduhaye, niko Yohana yanditse, aravuga ngo ubwo yamuduhaye izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Iyo bavuze ibindi byose ntago zicyo wumva, ariko ubwo itimanye umwana wayo, urumva yakwima akazi, urumva yakwima umugore, urumva yakwima imyenda, niki wumva Imana yakwima? Icyari gikomeye ni Kristo. Numva mu mashimwe dufite rero twahera kuri iri rivuga ngo hashimwe iyamutanze. Niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo shimwa, ngo shimwa nawe Mwami Yesu wamutumenyesheje. Turashimira Imana rero kuko itameze nk'abantu, itavuga nk'abantu, kandi idakora nk'abo. Impamvu zo gushima Imana ni nyinshi. Buri wese udukurikiye afite byinshi yashima Imana. Ariko muri aka kanya shaka kuza kuganira ku ijambo ryitwa amashimwe cyangwa gushima Imana. Ariko ndaza kuvuga zimwe mu nzitizi, mu mpamvu zituma abantu badashima. Iyo ugiye kureba usanga dufite ubukene bw'amashimwe. Kugeza ku rwego abantu bafashe n'ibyo Imana yakoze bayifata nk'ibisanzwe. Umuntu yabyara kumva n'ibisanzwe, yakambara akumva n'ibisanzwe, yakora ubukwe akumva n'ibisanzwe, yabona inzu akumva n'ibisanzwe. Ariko ndibuka mu bihe byacu nyine bya kera hacu, niyo umuntu yabonaga igare yarashimaga, yakambara agashima, yabona aho kuba agashima. None abantu barabifata nk'ibintu bisanzwe, kugera nabubaza bakavuga ngo ariko se ngo turashima iki, ngo erega ngo biriya ngo n'abapagani nabo ngo barabigira, ngo n'abapagani nabo ngo barabifite. Barabifite nibyo, ariko amahoro babifitemo siyo dufite. Muri mbyo yaravuze ngo amahoro Yesu aha abantu be, haleluya, ngo ntagira akagero ayo mahoro ngo ntarondoreka. Ndashimira Imana iduhereza amahoro. Nta mpamvu rero yatuma tudashima Imana. Ishimwe cyane. Ndagira ngo ijambo ry'Imana dusomye muri Luka rutubwiye umurimo wa Yesu, ritubwiye Yesu akiza ababembe. Bibiliya yavuze ngo bari icumi. Kandi ijambo ryitwa ibibembe rituvuga ibibembe ntihumve mwe bya kera byazaga ku mubiri. Ibibembe byabaye byinshi mu iki gihe. Ubukene bwa ibibembe, ubushomeri bwa ibibembe, ubupfakazi bwa ibibembe. Ariko ibyo byose hari umugabo ufite imbaraga zo kubigukiza. Icyo akeneye nyuma yo kubikira, akeneye ishimwe. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Yesu ahagurutse agenda, ngo ari mu nzira, ngo ahura n'ababembe icumi. Bari bababaye, bari bagowe, bari bamaze igihe nk'icyo nawe umaze, ariko bahuye na Yesu. Biriya yavuze ngo arababwira ngo murakize. Ndashimira Imana, guhura na Kristo byonyine mu buzima bikiza ubuzima bwacu. Reka tugire turebe imbogamizi zituma abantu badashima Imana. Kuki Yesu yakijije ababembe icumi hagagaruka umwe gushima? Ushobora guhita wibaza ukavuga ngo ese abandi icyenda bari barihe? Kubera iki Imana yaduhaye abana ariko amashimwe y'ababyaye akaba yarabuze? Kubera iki Imana yaduhaye akazi ariko amashimwe y'ababonye akazi akaba yarabuze? Kubera iki Imana yaduhaye amazu ariko amashimwe y'ababonye amazu akaba yarabuze? Kubera iki Imana yaduhaye amamodoka ariko amashimwe y'ababonye amamodoka akaba yarabuze? Ariko imbere ya kamera urasanga abantu benshi barira gusa, Imana ikora ibitangaza, kuki yabikoze tukabura amashimwe? Dukeneye kubona amashimwe y'imirimo y'iby'Imana yakoze. Mu mbogamizi rero, mu bintu bituma amashimwe agenda abura, turahera ku cya mbere gituma abantu badashima. Aba babembe icumi Yesu yakijije, ushobora kwibaza ngo kubera iki hagarutse umwe? Kandi Bibiliya yatubwiye ngo yari umunyamahanga. Rimwe na rimwe usanga abantu bo mu nzu y'Imana baramenyereye inzu y'Imana, bakumva gushima ntago bikiri ibyabo.
ngo barashimye byararangiye. Ndagira ngo nkubwire ko Imana ikeneye kumva uvuga imirimo yayo, kumva uvuga ibitangaza byayo. Hari uduherutse kuvugana, ndamubaza ngo suherutse gushima ryari, arambwira ngo ntibuka igihe aherutse gushima. Ndabwese kubera icyo utagishima habaye iki? Arambwira ngo yabuze ahashimira. Ah, imagine umuntu ngo yabuze ahashimira gute? Harahari matorero, arahari, ariko umwanya w'amatorero ngo wabaye mutoya, ngo amasango yaragabanutse, ngo nta mwanya wo gushima uhari. Oya, urahari. Nubona bidakunda ukabona ku rusengero umwanya wo gushima utaboneka, ufite iwawe, ufite urugo rwawe, ufite umugore wawe, ufite abana bawe, ufite inshuti zawe, ufite abavandimwe bawe, fata umunsi umwe mu kwezi, mu mezi atatu, mu mezi atandatu, simbizi uvuga uti mwaka ukwezi ndashima Imana. Fata amafaranga si menshi, ntabwo bizagusaba imbaraga, ugura ifu, ugura inyama, ugura amata, ugura isukari, uhamagara abantu 10, 15 ubicaze iwawe muri salo, ubabwire uti hari impamvu itumye mbahamagara, nshatse kubabwira iby'Imana yakoze. Ariko ni umwanditsi w'Abatesalonike yavuze, yaravuze ngo mujye mumaranisha imibabaro, kubwirana ayo magambo, nta yandi kwari ukuvuga iby'Imana yakoze. Hari abantu ubwira ko Imana yagukijije kanseri bakizera, wabwira ko Imana yagukije paralize bakizera. Ibi bintu bitubamo tutavuga, tutavuga gukora kw'Imana kenshi bituma benshi badakira kubera twebwe. Impamvu ya mbere iri kubuza abantu gushima, dufite abantu ngo bakegeranye amashimwe, ngo bakiyakusanye. Bene da, ndagira ngo utangarize ko Imana ntikeneye ubwinshi bw'amashimwe, keneye ishimwe rimwe mu byo yakoze. Wivuga ngo ndacyayegeranya, urumva ngo biracyari byinshi. Oya, umubembe umwe impamvu yanze gushima, yaravuze ngo gukira ibibembe ntibihagije, reka mbanze nubake n'inzu. Ubu dufite abantu ngo atashima akiri mu bukode, dufite abantu batashima ngo atarabyara, dufite abantu ngo batashima ataruzukuruza, dufite abantu ngo batashima atarabona diplome, ngo baracyabirundarunda, ngo baracyabyegeranya. Imana ikeneye ishimwe ryawe. Niba uri mwabo bantu rero bakegeranya amashimwe ahawe, ni none ejo ntabwo uhazi, wari ukwiye gufata umwanya ukabwira Imana ngo Mana, aho ugejeje ukora baye ngushimiye geranya. Nta mpamvu yo kurundanya iby'isi, byo twarabirundanyije ndetse turabifite. Se niba warabonye umugabo, ukaba warabonye umwana, cyangwa ukaba utaramubona warabonye umugabo, se niba warabonye diplome ukaba utarabona akazi, se niba warakabonye ukaba utari wabona umushahara uhagije, ibyo byonyine ntibihagije kuba washima Imana. Kimwe mu mbogamizi, mu nzitizi ziri kubuza abantu gushima Imana ngo no kwegeranya amashimwe, cyo ni icya mbere. Icya kabiri kibuza abantu gushima ni ukutizera. Dufite abantu batizera, avuga ati nashima Imana ibibembe bikaba bitarakize. Yabagirije ibibembe, ariko umwe aravuga ati shobora kujya imbere y'Imana, imbere y'abantu ngashima, ejo bikongera bikagaruka. Dufite abantu bubatse ingo ariko batizeye ko bazamara imyaka 5 bari mu rugo. Dufite abantu babonye akazi ariko atizeye ko aka kazi yabonye azakarambamo, kavuga ati reka mbe ndetse da, ibyo iki gihe nta wabimenya, byicara byihinduriza, reka mbe ndetse. Dufite abantu bo batizeye ko indwara zabo zakize, ariko Imana yacu ihora ariyo kwizerwa. Hari umushumba w'inshuti yanjye wajyaga avuga ngo kwizera ni nonaha, kwizera ni nonaha, wishidikanya ko ibyo Imana yavuganye nawe bitazasohora. Bizasohora nta na kimwe kibuzeho. Mu bintu bigomba gutuma dushima, tugomba kugira kwizera. Rero mu bintu bituma abantu badashima, abantu babuze kwizera. Impamvu ya gatatu ituma abantu badashima ni ugutinya abantu. Abantu bafite ubwoba, abantu baratinya abantu, kavuga ngo nishima bazandoga. Ndagira ngo utangarize ko ntabwo ari uko abarozi bakubuze, barahari, turanye nabo, gendana nabo, barakwanga, bari muri karitsi utuyemo, bamwe mwanaturutse hamwe. Rero witinya gushima Imana ngo nishima ngo bazabitumura, ngo bazabiroga. Ibyo bintu birogwa ntabwo byavuye ku Mana. Reka nagutangariza ko niba uwo mugore ufite yaravuye ku Mana witerwa ubwoba n'abantu, niba abo bana ufite baravuye ku Mana witerwa ubwoba n'abantu, niba ako kazi ufite karavuye ku Mana witerwa ubwoba n'abantu. Niba ndagira ngo utangarize ko promosiyo urimo yose yaravuzwe n'Imana, ntago dutewe ubwoba n'abantu. Kuri ibyo yaravuze ngo wiringe abiringira abantu bajye babahemukira, ndetse bana bahanga amaso bakabakoza isoni. Twebwe rero usanga umwanya munini dufata ho kugira ngo tuwufate dushima Imana, ahubwo tuwufata dushima abantu. Tugomba kurenga urwego turiho
tukajya kurundi tugakura tukareka gukomeza kuba abana tukagera ku rwego gushima utitaye ngo abantu baraza kuvuga ngo iki Imana wanga gushima ngo runaka ngabyumvise ngo se mungonda shima Imana ngo ko yampaye Karina hari abafite vewiti vewiti ni yabo Karina ni yawe kandi byose bitangwa n'Imana kandi ntuzaho bashimiye wibishinga rero mu mbogamizi mu nzitizi ya gatatu ituma abantu badashima Imana harimo ikintu kitwa ubwoba harimo gutinya abantu barabivuga ngo iki barabibona ngo iki impamvu ya kane ituma abantu badashima Imana ni ukubifata nk'ibisanzwe harimo abantu bafashe iby'Imana yabahaye babifata nk'ibisanzwe yabyara kumva n'ibisanzwe yakubaka akumva n'ibisanzwe yabona akazi akumva n'ibisanzwe nyamara hari umuntu waririmbye aravuga ngo burya ngo hari Imana isumba byose ibikora hari Imana ibikore Imana ishimwe hari Imana yubaka ingo hari Imana itanga abana hari Imana itanga akazi hari Imana itanga ubuzima hari Imana itanga umwuka duhumeka hari Imana itanga amahoro iyo niyo dushima ubifata nk'ibisanzwe kuki ubyuka ukumva n'ibisanzwe kuki wambara ukumva n'ibisanzwe kuki urya ukumva n'ibisanzwe ndagira ngo utangarize ko si ibisanzwe igeze ngira umugisha wo kubona umudokteri ansaba ko tube inshuti turakundana arakuze ari mu kiruhuko cy'izabukuru ni umuganga w'amenyo yize ibijyanye na indwara zo mu kanwa ariko cyane cyane amenyo nogiye kimwe tuganira aho yakoreraga ndamwana ariko nyakubaha dokteri mu kazi mukora mu mwaka mushobora gukura amenyo angana iki abantu yanzaniye ikaye anyereka abantu yakuye amenyo mu mwaka umwe ndavuga nteko mwakagira Imana ubumaze umwaka nta n'iryinyo bankuye iyo ubona umara umwaka amenyo yuzuye akanwa amaboko ari mazima amaguru ari mazima umusatsi ari muzima hari kanseri hari indwara zaje zipfura abantu imisatsi igashiraho none wowe urasokoza urajya muri saro baragusuka ukumva n'ibisanzwe shima Imana ku isoko ntabwo ari ubuntu ku isoko biragurwa ku isoko hari tije bashyira mu maguru zigura miliyoni ku isoko hari insimbura ngingo ntabwo ari ubuntu biragurwa ndagira ngo utangarize ko gushima Imana ntabwo ari ibisanzwe wibifata nk'ibisanzwe kubyuka wifata nk'ibisanzwe kuba uriho wifata nk'ibisanzwe hari imbaraga z'Imana tugomba kubwira Imana ngo Mana turagushimiye ko uri Imana ibikora ndagira ngo munyemerere dukomeze tuvuge impamvu ya gatanu ituma abantu badashima ubwibone abantu bafite umudayimoni w'ubwibone utuma badashima Imana umuntu arabona umushahara w'ibihumbi 500 arabona umuntu umushahara w'idolari igihumbi akumva abaye umuntu udasanzwe ubwibone bukamurenga akavuga atari ko nkurikije Imana ingejeje kamemo ntago ndi umuntu wo gushimira Imana muri Afrika oya shimwe ryanjye rizumvwa n'abantu bari burayi ubwibone ndagira ngo utangarize ko ubwibone ni indwara mbi ni ikintu kibi kiri gutuma abantu bafata amashimwe y'iby'Imana yakoze aho kugira ngo babyitirire Imana ubwibone bugatuma babyitirira cyangwa bakabyitirira abandi ibiro bibabaje Imana bwabanye ubwibone ko bwibone bwawe ntacyo bwakugezaho Imana irashaka abantu bayishima batarebye ku kintu icyo ari cyo cyose kubera ko mu bwibone mugabo witwa Herode ngo niwe wigeze avuga abantu bakoma amashyi barabubwira ngo uravuze kandi imvugo yawe ngo uvuze nk'Imana ngo yikoma ku gatuza aravuga ngo yego mvuze nk'Imana Imana iravuga ngo ntago bikunda ubwo ni ubwibone jya mu ishyamba ngo yaguye inyo ndagira ngo utangarize ko Imana ntabwo ikunda abibone iyo ni impamvu ya gatanu ituma abantu badashima ni ubwibone ndagira ngo utangarize ko wowe nkurikiye wowe unteze amatwi ndagira ngo nkubwire ko ugomba kubwira Imana ngo nkize ubwibone umwaka ugashira utavuze iby'Imana yakoze ukabihisha ngo ni ubwibone turebe impamvu ya kari ya gatandatu ituma abantu badashima ni icyo bita kwibwa amashimwe gusahurwa kwibwa umwanzi yaratwibye arabisahura kugera ku rwego umuntu aburi ibyo ashima Imana ariko uburi ishimwe gute umwanzi yarabyibye umwanzi yarabitwaye wari kwe gusenga Imana ukayibwira ngo Mana ndumva nifuza ko wangarurira
ibihe byanjye bikongera bikaba nk'ibya mbere. Umwanzi yibye amashimwe yawe, yaragusahuye, yaragutwaye, igihe uzabaho ukumva muri wowe nta shimwe ufite. Ujye usenga, kuko umwanzi hari igihe yiba amashimwe y'abantu, ugasanga umuntu ngo ntafite icyo ashima, ngo nta buhamya afite, ngo numva nta byo kuvuga afite. Ubu ibyo kuvuga gute? Uhumeka umwuka w'abazima, utari muri bomboni, ufite amaguru yombi, ufite amaso yombi, ufite amatwi yombi, ufite amaboko yombi, ugira umwanya wo kurya, ukanywa, ukambara, warenze ukavuga ngo wabuze amashimwe. Umwanzi yarakwibye. Tugomba kugira umwanya tukabwira Imana ngo Mana, dukeneye kuduhereza imbaraga zo kugushima, kubera ko Satani yarabitwaye. Ubwo ni uburyo bwa karindwi butumya abantu badashima, ni ukwibwa amashimwe. Rwose nagira ngo mbatangarize, ari abadukurikiye bari hafi, ari abadukurikiye bari kure, wigenzure. Ntacyo umwanzi yagutwaye. Urumva muri wowe ibihe byiza wagiraga, urumva muri wowe uko wavuganaga n'Imana, urumva muri wowe umwanya wafataga wo gusenga, wo gutanga ubuhamya, wo kuvuga imirimo y'Imana. Uwo mwanya uracyawugira cyangwa Satani yarabitwaye? Ndagira ngo utangarize ko mu bintu bituma abantu badashima harimo iki ngiki cya karindwi cyitwa kwibwa, usahurwa amashimwe. Tujye ku cya munani gituma abantu badashima. Icyo giteye ubwoba ngo ni ukubitekerezaho. Dufite abantu ngo bakibitekerezaho, akumva gushima Imana ngo ndacyabyigaho, ngo urumva ngo amashimwe mfite ngo ndacyatekerezaho. Gute? Waratekereje bihagije? Ndagira ngo igihe warugezemo cyari cyo gushima Imana. Imyaka ufite warugeze mu gihe kubwira Imana ngo Mana warakoze, warahabaye. Pasikuru iyo urazizi, Noheli uri urazizi, ubunani uri urabuzi, aniverisere uri urazizi, ni ibiki ugitekerezaho? Iki kintu kiri mu mboga, kiri mu nzitizi zituma abantu badashima, ni ikintu cyitwa kubitekerezaho, kubyigaho. Si bibi, bitekerezeho, ariko byitwara imyaka ibiri, byitwara imyaka itanu, byitwara imyaka icumi. Ufata umwanya ubwira Imana ngo Mana ndagushimiye. Hari kora yitwa Jehova Yire, yaravuze ngo abakera ngo bajyaga bayishima, ngo bakazana ibitambo ngo by'uko bari amahoro. None wowe ni iki kikubuza gushima? Warakize, hari ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe. Hari indwara z'umubiri, hari indwara z'umutima, hari ibintu Imana yakoze. Mwanditse yaravuze ngo ibyo yakoze nibyo biduhereza ibyiringiro, nibyo biduhereza imbaraga zo gukomeza gushima. Ariko nagira ngo utangarize ko igihe cyose wumva hatari hagera, haracyari ikibazo, amashimwe arahari. Ahawe none ejo ntaguhazi. Impamvu ya cyenda ituma abantu badashima ni ibituzengurutse, ibitugose. Ndagira ngo utangarize ko warukuye kuva mu kazitiro umazemo igihe. Hari igihe umwanza gufata akakuzitirira ahantu mu kazitiro k'amaganya kakubuza gushima. Kandi utwo tuzitiro ni twinshi, ni twinshi pe. Hari utw'ubukode, hari utw'ubupfubyi, hari utw'ubupfakazi, hari utw'ubugumba, hari utw'ubushomeri, hari utw'imyaka myinshi umuntu amaze. Ako kazitiro rero katuzengurutse, katugose, kakadutera gahuge ko kuba umuntu yumva atashima Imana kubera ibimugose, kubera ibimuzengurutse. Ibyo bibembe umaranye igihe. Hari inkuru nziza tukuzaniye. Hari umugabo witwa Yesu, izi ndwara arazikiza, azikiza ku buntu. Yesu yaguha ibyishimo isi itaguhaye. Yesu yaguha ibyishimo umugabo ataguhaye. Yesu yaguha ibyishimo amafaranga ataguhaye. Yesu yaguha umunezero imiryango itaguhaye. Urasabwa kimwe gusa, ni ukwiyambura izi mpamvu tubonye zigera ku icyenda zibuza abantu gushima Imana. Hari n'izindi nyinshi zidutera gushima. Hari muri ibyo yavuze ngo hari impamvu nyinshi ngo zituma dushima, zituma duhimbaza. Mwizo nyinshi rero ndagira ngo muri aka kanya uzitekerezeho. Ni ibiki Yesu yakoze ku buzima bwawe wumva wasangiza abandi? Uburyo bwo gushima aho gutambukiriza amashimwe yawe harahari pe. Henshi si ukwigaragaza, ariko ibi bintu tuvuga ko Yesu akora, birakora, biracyariho. Mwanditse yaravuze ngo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Uko yari ari ejo bivuze iki? Bivuze ko uko yazuraga n'ubu aracyazura, uko yakizaga n'ubu aracyakiza, uko yambikaga n'ubu aracyambika, uko yatangaga ibyishimo n'ubu aracyabitanga. Data aracyakora. Niko umwanditsi witwa Yohana yanditse mu bice 9 umurongo wa 4
yaravuze ngo nkwiye gukora imirimo y'uwantu myakiri kumanywa butarira aravuga ngo dore bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora niba bigishoboka gushima shima imana niba bigishoboka gukora kora akiri kumanywa kubera ko umwanditsi wa Befeso yandika 2:10 yaravuze ngo twebwe turi abantu imana yaremye ngo yaturemeye imirimo myiza ngo yo muri Kristo Yesu ngo y'imana yiteguriye kera ngo kugira ngo tuyigenderemo ndakubaza aho dukurikiye ni iki kikubuza gushima imana hari ibintu imana yakoze ibyo bintu imana yakoze rero ikeneye kumva ubyatuza kanwa kawe ugasangiza abantu imirimo y'imana ibyo bibembe byari bigoye byari bibabaje byari byarakugize imbata ntiwari wemereye kujya mu bandi ariko uratumirwa mu bukwe ntiwari wemereye kuririmba ariko uraririmba ntiwari wemereye kudiakona ariko ya diakona ntiwari wemereye kumushumba ariko urashumbye ntiwari wemereye kumuhanuzi ariko urahanura wari ufite ikibembe cyari kikugoye cyari nk'icyanamane yari umugaba w'ingabo niwe yashaga isiriya kunesha niwe wari umuntu ukomeye ariko biri yavuga ngo ariko yari umubembe ariko ngo ageze ku kidendezi ngo ageze kuri Yorodani ngo yibiramo ibibembe birakira ngo ava amashima wowe umeze ute ko wakize ni iki kikubuza gushima imana birakwiye kubwira abantu imbaraga z'Imana birakwiye kubwira abantu ko araho bavuye hari naho ugeze mu buryo bumwe cyangwa ubundi wibisha ubigira ibanga Yesu akeneye kumva wamamaza imirimo ye mu bantu kera twajyaga turirimba ngo nimugende mu misozi mubabwira ibya Yesu ariko negera ngo batangarize ko abantu barabifashe bumva ko bigomba kuguma mu mitima yabo ariko mureke akari ku mutima tugasesekaze ku munwa dushima Imana turiye kuba nk'aba bantu babifashe bakabyihererana bakabibika tubonye impamvu 9 zituma abantu badashima Imana ndagira ngo utangarize ko mwizi ngizi ugira uko wabigenza ube nkuri yumwe wavuze ngo sinshobora kubiryamana sinshobora kubyihererana sinshobora kubigumana harabona bisangiza bakamenya ko data akora bakamenya ko data ari imirimo yakoze Zaburi twasomye 136:4 yavuze ngo nimushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose babazi z'abantu ntago zihoraho babazi z'Imana nizo zihoraho kandi abantu nibakora ibitangaza Imana nikora ibitangaza yonyine nikora ibitangaza naho abantu barabeshya baratubura njye numva babavuga ngo hari abahari babikora ariko iyo ugiye kureba mu by'ukuri usanga bitarama ntagiye bimara ariko iby'Imana ikora n'iby'igihe kirekire ibitangaza Imana ikora bigaragarira amaso y'abakomeye n'aboroheje bakavuga ngo ibi bintu n'Imana yabikoze ndibuka igihe kimwe ngo yigeze ngo amanuka ngo ari ku nzira ngasanga umuntu wavutse ngo ari impumyi harangije ngo aramubwira ngo Yesu nkiza ngo atobakonda musiga ku maso aramubwira ngo ugende ku kidendezi kisirowamu hasobanurwa ngo naratumwe ngo aragenda arakaraba ngo arahumuka ngo abajyaga bamubona kera ngo batangira kuvuga ngo ese niwe ngo cyangwa siwe ngo arahaguruka arababwira ngo ni njyewe nahuye na wa mugabo witwa Yesu n'ujye uhura nawe ujye ubabwira ngo ni Yesu wabikoze niwe wampumuye niwe wanyubakiye niwe wampaye urugo niwe wampaye abana niwe wampaye imyambaro niwe wampaye agakiza niwe haleluya ndashimira Imana ko hari aho yadusanze ikahadukura hari umurimbyi yavuze ngo ahana Imana yadukuye ngo ni mu butayu ngo wabo inyamaswa zihuma ndashima Imana ahigejeje ikora ku buzima bwanjye nawe unkurikiye nawe undeba hari ibyo Imana yakoze tugiye kugera mu mwanya mwiza wo kuza gusenga Imana ni iki wasangiza abantu ni ibiki Imana yakoze kuki wabigize ubwiru birakwiye kubivuga kandi kubivuga ntibisaba amashuri ibintu by'Imana gushima Imana ntago bisaba lisanse ntago bisaba doktora ntago bisaba ubucyoza ni ukwamamaza gusa ko Yesu agira neza nakwibibanga rimwe naguhaye umurongo bikore bigerageze bizatera Imana gukora buriya mu bintu bituma dukena mu bintu bituma tudakira kenshi ni ugufata iby'Imana yakoze tukabigira ubwiru tukabishyira mu kabati tukabibika ariko byari nubisora gusa ukabivuga uzareba iby'Imana izakora nyuma y'ibyo ngibyo itegereje gusa kumva uvuga ngo mana warakoze warakoze bibwira umwe bibwire babiri bibwire benshi babwire ko Yesu agira neza tuye gufata umwanya wo gusenga Imana tubwire Imana ngo mana turagushimye uherutse gushima Imana ryari ugaheba ntabwo ari uko Imana itakoze Imana yarakoze
ahubwo abo yakoreye bafite umutima w'ubugugu. Sinzi ko ubugugu muraza kubyumva neza, barabifashe barabigundiriye. Umvisha ari ibintu biraho ngaho bisanzwe, ariko bene data nimufungure imitima musangize abantu by'Imana yakoze. Se kuki dushima abantu ntidushima Imana? Birakwiye ku mwanya wacu munini ari uwo gushima Imana. Abantu aho dukwiye kubashima nabo barakora nibikoresha. Ibyacu byose bibitswe n'abantu, ariko ntacyo wakumarira Imana itabakozeho, Imana itabahishuriye, ntacyo wabona. Kadufate umwanya rero dusenge dushime Imana. Nari nkuzaniye izi ngamba ushaka uburyo uzigaho ubwira Imana ngo nkeneye kongera kumva umutima wanjye wongeye gufungukira kuvuga imirimo n'ibitangaza wakoze. Hari ibintu Imana yakoze bitakozwe n'abantu, uhere kuri ibyo ngibyo gusa. Hari indwara yagukijije, uhere kuri izo ngizo. Hari amadene yakwishyuriye, uhere kuri ibyo ngibyo. Hari urugo yakubakiye, uhere kuri ibyo ngibyo. Hari n'agakiza yaguhaye utari kubona icyo ugura, ushingire kuri ibyo. Ubwire Imana ngo Mana, izina ryawe rishyirwe hejuru kubera ko hari icyo wakoze. Ndabashimiye abakunzi ba Kwizera Yesu TV bakurikira ibiganiro ahangaha. Tubona comment zanyu zigaragaza ko muhembuka, mukomeze muhemburwe n'ibiganiro umukozi w'Imana Pastor Mushumba wacu agenda ategura, hanyuza abavuga butumwa batandukanye ahangaha, ndetse nawe n'umuryango we ari we ari madamu. Ntibahwema ntibasiba kutugaragariza kubwira abantu iby'Imana yakoze. Hari igihe mbareba we na madamu nkavugana ariko Mana, uyu muryango warawuhezagiye, uyu muryango wawuhaye umugisha, kubera ko ari umusaza avuga iby'Imana, ari umukecuru akavuga iby'Imana, ari ugasanga twebwe tukiri batoya turabihisha. Ndagira ngo utangarize ko fata umwanya wo kuvuga iby'Imana yakoze. Mureka dusenga dushima Imana tubibwire ngo Mana warakoze kandi ukomeze ukore kubera ko ubishoboye. Kadusenge Imana y'imbaraga, Imana y'ubushobozi, turagushimiye. Jambo ryavuze ngo dushime ikora ibitangaza yonyine, iyakamije inyanja yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho iteka, iyagaburiye abantu ibihumbi mu butayu. Iyo ngiyo niyo gushimwa. Yaduhaye aho kuba niyo gushimwa, yaduhaye urubyaro niyo gushimwa, yatwambitse niyo gushimwa, yatugaburiye niyo gushimwa, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Iki kiganiro turasenze kugira umuntu wese uzacyumva azasobanukirwe neza imbaraga ziri mu gushima, imbaraga ziri mu kuvuga imirimo y'Imana. Urakoze Kristo kumvishe gusenga, urakoze ko tuzabona rezilita, ko tuzabona ingaruka nziza z'iri jambo ko ari abo ryagezeho, ko ari abo ryakanguye ko bagomba kuba mu buzima bushima. Urakoze kumvishe gusenga kwacu kandi ko hari ibyo dukoreye mu izina rya Yesu dusabye twizeye. Amen. Shalom, shalom. Yesu abahe umugisha. Murakoze.